nubu ntagura mbese urafata icyemezo cyo kumva kugiye kubijyamo neza cyangwa mwana wa mama reka nkubwize ukuri urabona niviriye kukirwa maze ibyo amezi atatu mvuye kukirwa yaje tusubu kwa karindwi ararenga dane nk'atanu kwa karindwi kwa munani kwa cyenda kwa cumi na rimwe nabi okay reka uyu mwaka urangire kare turebe icyuri utagize ubitse ariko reka manze ndyoshye ahubwo nuko narebye ko indirimbo ndi gukora yabivuze neza twese twarebye ko biri ngombwa twaraganiriye nsanga mbifitemo inyungu na wabifitemo inyungu mu buryo bw'umwuka bijyanye nuko turi gushima Imana avuze neza ko yaravuye kukirwa afite amashimwe agiye atandukanye nongeye kubaha ikaze mwese mudukurikiye muri hirya no hino ni Jackie Flower muri kumwe nk'uko bisanzwe mbanje kubasuza cyane mu izina rya Yesu Kristo wowe dukurikira kenshi ndagutahije cyane Imana yo mu ijuru guha umugisha hari haciye igihe tudaherukana namwe ariko twagarutse rero nk'uko bisanzwe ntago mba ndi muri studio njyenyine mba ndi kumwe n'abatumirwa batandukanye kenshi ariko ngushimiye ko subscribe nawe utarekora nkubitse ko wayikora nawe hari subscribe umutuku nakazogera ubundi tugakomeza tukabana mu biganiro byacu bya buri munsi rero uyu munsi none ndi kumwe n'abakozi b'Imana ntagari umwe ni babiri rero tujye kubaha ikaze batangiye batwibwira tubahaye ikaze cyane murakoze amazina yanjye nitwa Ndahiro Yves nk'uko bivuze ndi umukozi w'Imana murakoze Jackie murakoze cyane ngese ubwa mbere basanzwe banzi ni ingenzi Serge ariko nyi ubuhanzi banyita Negri de General ya nanjye nkaba ndi umukozi w'Imana tubahaye ikaze cyane Yves na Negri nkuko yababwiye ntago Negri ari ubwa mbere twarabanye yabahesheje umugisha ubushize ni musire yagarutse nkuko rero mu muco wacu wa Gikristo dutangira twiragiza Imana twasaba ko Yves yatangira adushira imbere y'Imana ubundi tugakomeza Kadusenge Mana turagushimiye ineza n'ubuntu bwawe ukomeza kugirira ubwoko bwawe tugushimiye ko twongeye kugera muri izi studio za Shil Mwami turagushimiye ko wongeye kubana natwe abanyarwanda abari mu mahanga tugushimiye uburinzi bwawe ukomeje kutugirira bana natwe Imana yacu igihe cyose tumara ahangaha uzubane natwe mu izina ry'Umwami wacu Yesu Kristo Amen Amen Imana ibahe umugisha cyane Ive watangiye tubwira kuri umukristo wese utaniye muri itorero neranira muri Bethlehem Miracle Church iherereye agana I Nyamirambo kuryanyo wamaze igihe kingana gute wamaze igihe kinini kitari gito wamaze imyaka ibiri n'igice se wenda ukora uwe murimo ndu muramye muri iryo torero nkora umurimo wo kuririmba no kuvuga ubutumwa ese kuririmba wenda ni impano wavukanye cyangwa ni ibintu byaje tunyuma maze gukura ntabwo navuga ko ari ibintu byaje maze gukura kuko nkiri n'umwana nyine urabizi hari bya bindi bita ecole de dimanche izo ngizo najyaga mbamo turirimba bikeya tugenda dukura icyo gihe nyine ariko nabaga muri Restoration Church hanyuma nyuma yaho nza kuzamuka njya muri korari ndazamuka gutyo nyine ko imyaka igenda yongera kugeza ubu ngubu ya uva mukumva ko warimba muri worship team nkuko watubwiye umva kujye kurimba ku giti cyawe se byaba byaratangiye ryari byo hashize imyaka itatu mfashe icyemezo cyo kuririmba ku giti cyanjye kuko naje gusanga nyine hari korali turirimbamo ariko hari n'ubundi butumwa bwihariye Imana ibishaka kukunyuzamo kugira ngo bugere ku bantu benshi yego wenda indirimbo wamaze kugira izingana gute wenda muri icyo gihe watangiriye kugera uyu munsi kubera ko naririmbaga muri korale nyine ibyanjye byagendaga gake kugira ngo tubanze dufatanye n'abandi kubaka korale ikomere ariko ubu ngubu nyine mfite indirimbo eshatu ziri hanze harimo imwe y'amashusho n'indi n'izindi nazo ziri gukorwa yego iyo y'amashusho wenda ni uyu munsi watuzaniye kuri Shiro TV akubwira turaza kubona kanyoni tunyirizeho ku ndirimbo zawe zindi zo zindi tubwiye ufite nka Negri rero ari hano nawe murabona ko nawe ari iruhande rwa Yves
nawe nkeka ko ese wajekije Yves bimeze gute yego navuga ko namuzanye mu rugo naje nge nsanzwe urabiza se ubwa mbere nje kandi burya habaye mu rugo nkuvuga ngo nizindi ntama zigomba kuza mu rugo ya no kuvuga ngo naje rero nko kumwe introducinga anga ya naje muherekeje naje muherekeje ese iyo ndimbo yabatuzaniye nawe mwaba mwarayifatanyije cyangwa bimeze gute cyane cyane twarayifatanyije yarangegera yarambwira ati dukora n'indirimbo nandi ndavuga okay it's okay nange nari mfite project yo kuvuga ngo nakora indirimbo ya gospel ngirana nabikubwiye n'ubushize narakubwiye na album yange ndimo ndakoraho ndavugana rero ubwo mbonye n'umuntu usanzwe wifitemo n'uburambe aririmba muri choral ari umuyobozi wa choral hari ukuntu biri butume noneho mitana nabikora byihuse cyane so nibwo tujyahise ngegera arabimbwira nange mbyakira nihuse namubwira nti reka tuyikore turayikora mujya muri studio wenda niyo ndirimbo ya mbere ndakeka ari ukwanye collabo n'umuntu urimba gospel ya ni ya mbere wumvishije se ntago wabanje gutinya muvuga ngo si ibintu by'abarakore wenda wumve ngo ugizemo akantu kugoba cyangwa wumve urishisha ukuntu wumvishe bimeze gute mugize muri studio aguhaye papa zo indirimbo ashaka kumukorana nago byanje ni cyangwa binangore na gato uko ngengira ikintu cyo mbasha kwiadapta mu njyana zose muri situation zose nta kintu kingora niyo wanzanira indirimbo ya slow kavuga ti Celine Dion hari amuririmba indirimbo My Heart Will Go On najya hari nkaririmba ngahogoza ntago rende indirimbo ya gospel yigeze ngora cyabanga barokore ko nange ubwanje nubwo wenda abantu batanziho cyane ibintu byo kuba wenda ngunzwe nk'umuntu Umachach cyane ariko ndi umuntu w'umukristo cyane w'umukristo ukomeye mfite no kwizera gukomeye ahubwo nuko gusa ariko akundi nabijyamo cyane ese nege ako kantu tunyarangiye kukubazaho ubushize wambwiye ko nubu ntagura mbese urafata icyemezo cyo kumva kugiye kubijyamo neza cyangwa mwana wa mama reka nkubwize ukuri urabona niviriye kukirwa maze ibyo amezi atatu mvuye kukirwa saa tatu subu kwa karindwi ararenga dani nk'atanu kwa karindwi kwa munani kwa cyenda kwa cumi na rimwe nabiri okay reka uyu mwaka urangire turebe icyo uri ugize ubitse ariko reka manze ndyoshye urase gatoya ni ukuvuga ngo reka hari utwo bimwe bindangaza utuntu turi kundakaza duto reka ndangize kurangaza nato cyangwa se nsi nk'udusezera ni iminsi mike iminsi itarenga makumyabiri n'umwe ukwezi kw'abakurarangiye then twareba uretse ko nta deadline buryo umuntu anashyira ku bintu by'imana kuko igihe cyose uratungurwa n'ubunaka kanya nasohoka ngaha ndimo ndagenda mu nzira nkahita mpura n'umucyo ubwo rero nivuba ubushize twaraganiriye urambwira ngo impamvu udakizwa utarabijyamo neza ntagukunda kujya mu bintu ubeshya ntago ushaka kubeshya imana urumva wenda abantu wenda batadukurikiye icyo gihe negiti yatubwiye ko we ashaka kubijyamo yumva nabishaka afite n'ishyaka ryabyo ariko umugani nk'uko abivuze hari utuntu ha inyuma abona tukiryoshye ashaka kubanza kurangiza n'uburyo ntago turarangira ariko niturangira rwose ni uguhita nanjye negera biteka kurushaho ni ukuri kandi ni iby'igiciro kandi ni ukuri imana yamwijije ikomeze ibigufashemo wenda Yves nakubaza wenda akabazo gato ni gute wumvishije ko mu bahanzi bose wabonye wifuje kuba wakorana collabo na NEG G ese ni mu busanzwe muri inshuti cyangwa mu buzima busanzwe dusanzwe turi inshuti dusanzwe turi inshuti ariko ntago aricyo cyatumye tuvuga ko hari n'abandi bahanzi benshi dusanzwe tuziranye bari hano hanze baririmba indirimbo zisanzwe ahubwo nuko narebye ko indirimbo ndi gukora yabivuze neza twese twarebye ko biri ngombwa twaraganiriye nsanga mbifitemo inyungu nawe abifitemo inyungu mu buryo bw'umwuka bijyanye n'uko turi gushima Imana avuze neza ko yari avuye gukirwa afite amashimwe agiye atandukanye nanjye ndayafite agiye atandukanye birangira dufashe icyemezo cyo gukora indirimbo tuvuga ko twese twaremwe mu buntu bw'Imana mu mugambi w'Imana umuntu uwo ari we wese kuri buri kategori yaba arimo twasanze turi mu mugambi w'Imana ari nayo mpamvu twavuze reka tuvuge ko nta muntu utagushima
utagushima se yabarinda ntawe wenda aho ngaho ise umajije kubakorana iyo ndirimbo na Negji cyangwa abantu bageje gitekereza uvuga ko ugiye gukorana collabo na Negji ntago baguca intege cyangwa kuvuga ati se kuki ukoranye n'uriya mutipe kuki utabigenje gutya nta bantu baba baraguca intege wenda mwangarahuye abantu nago babura nago bibura hari abantu bamwe bambiye indirimbo hari ukuntu fataga sample gato kare kiri muri studio bakakubwira ngo ariko none umaranye gasane ngo ubuko ko ngo ubuse ngo kuki ngo utagiye ngo kureba ngo runaka na runaka na runaka hari umuntu wambwiye ngo kuki atari sereje kuki atari pasia kuki atari mbonyi akaba ari Negji ndababwira ati impamvu nyine nuko ari Negji impamvu nuko ari Negji buriya ikintu cyose kiba mu mugambi w'Imana bivuze ngo buri muntu wese agira uko twari ibintu bye rero Negji niwe nabonye fitinga muri iyi ndirimbo kandi buri wese yaza akaririmba twaririmbana nabo baracyahari tuzakora n'izindi yego wenda reka tureke gutera amatsiko abadukurikiye bashobora kuba bumva bifuza kuba bakumva nk'iyo ndirimbo Negji yakoranye na Yve yego reka rero tubaha akanya batangire batunyurize baduha kapera na nyuma yaho wenda turaza kubibashyiramo bayikurikire ni karibu cyane yego murakoze Wandemye mu mugambi wawe Wandemye mu mugambi wawe Wandemye mu mugambi wawe Ngami wandemye mu mugambi wawe Utagushi Uwo yabaye utazi imirimo ukora uwamukurahe utagushima uwo yabaye utazi imirimo ukora uwamukurahe nijuru uraturinda ku manywa ukatugendana nijuru uraturinda ku manywa ukatugendana ibiduhiga ntibibura ariko mana uraturinda ibiduhiga ntibibura ariko mana ibiduhiga ntibibura ibiduhiga ariko mana uraturinda mu mugambi wawe mwami wandemye mu mugambi wawe urukundo rwa mwami ni rumwe rutarutwa rumwe rusumba izindi rwanatumye rwose undema sinzi uko narwituretse kurushimagiza reba ukuntu mwana wawe atubera incungu urabizi mwenyezi mungu bavanye mu mwijima utwereka inzira igana ijuru ndekana n'imico mibi unyereka inzira igana ijuru ndeka diruza amahugu umbere ingabo umbere icumu ndeka diruza amahugu maze menye ukuri uwiteka mbere ubwugamo nishingikirize wandemye mu mugambi wawe mwami wandemye wawe wandemye mwami wandemye Imana turenye mu mugambi wayo reka ntimujye kure abari badukurikiye tubibanyurizeho muyikurikire kuko mubone iyo ndirimbo iraryoshye nk'uko bivuga Imana turenye mu mugambi wayo ni karibu cyane ntimujye kure turakomeza wandemye mu mugambi wawe Wandemye mu mugambi wawe Wandemye mu mugambi wawe Wandemye mu mugambi wawe Utagushima Utazi imirimo ukora wamukora
uraturinda ko mama ukatugendana nijoro uraturinda ko mama ukatugendana ibiduhiga nibibura ariko mana uraturinda ibiduhiga ibiduhiga nibibura ariko mana uraturinda mwami ni rumwe rutarutwa rumwe rusumba izindi rwanatumye rwose undema n'urwagaciro cyane sinzi uko nge naruvuga sinzi uko narwituretse kurushimagiza reba ukuntu wadukunze umwana wawe atubera incungu twari turimbutse urabizi mwenyezi mungu watuvanye mu mwijima tumenye inzira igana ijuru nyoboka inzira y'umucyo ndekana n'amahugu ndeka diruza amahugu umbere ngabo umbere icumu ndeka diruza amahugu maze menye ukuri Uwiteka mbere ubwugamo nishingikirizaho Wandemye mu mugambi wawe Nami wandemye Wandemye mu mugambi wawe Wandemye Wandemye mu mugambi wawe Nta kintu na kimwe nigeze nkoborana wenda nkuko mwabibonye mwayikurikiye ni indirimbo nziza ifite amashusho meza mbese iryoheye amatwi ndetse n'amaso nkuko mwabibonye Negji wenda nakubaza ngiyewe nta ari ntagenze wanukirwa ngo waretse diru z'amahugu bivuze gute ni kwa kundi kujya gukunde ibyisi kumwe tubihaga agaciro bikatwibagiza iby'ingenzi cyangwa se bigatuma dutakaza indangagaciro zagakwiye kuturanga twirukanka muri diru cyangwa se tushakisha amafaranga mu buryo budakwiriye wenda se ducuruza ibyo byabwiyenge se turi mu bintu by'ubujura butekamutwe ibyo uwiteka rero byo bituvanyemo nizo diru z'amahugu mba mvuga ni bya bintu nyine bitari byo bidakwiriye mu Kristo mbese Imana yarabikurinze nk'uko wabivuze Imana yakurinze yambere urwugamo ubungubu mfite urutare niyishemo nta cyapfa kuza ngo gipfe kuza gite cy'intwara imiyaga ishobora kuza igahuha ariko mfite urutare rundinda amen ive wenda abantu bakurikiye indirimbo badukurikiye twabanye uyu mwanya ni iki wenda wababwira nihe bakura indirimbo yawe iyi ngiyi ndakeka ariyo iri ku mbuga nkoranyambaga sinzi wenda niba ariyo n'izindi ku abantu bakora indirimbo ni kuri YouTube channel ntago ari ni Ive Ndahiro no kwandika Ive Ndahiro kuri YouTube hanyuma nkoresha Facebook naho ni Ive Ndahiro Instagram Ive Ndahiro nta kintu cyahindutse hanyuma nyine bagakora ka Yes, mwajya kuri YouTube channel ya Ive Ndahiro mugakora subscribe or like, share ndetse na comment kugira ngo n'izindi ndirimbo ibindi hangano nabyo biri inyuma agiye kutugezaho muzabikomeze mu bikurikire. Yego. Ni iki wenda wabwira abakunzi bawe kuri uyu munsi w'ubwana ku musozo? Ndababwira ngo bakomeze badushyigikire, bakomeze badusengere urugendo tuba turimo rw'umusaraba ntabwo ari urugendo rworoshye, duhura n'ibigusha byinshi, ari akantu avuze ngo ibiduhiga ntibibura, ariko Imana iraturinda. So abantu rero badukurikiye
mudukunde mu dusangize bagenzi bacu ubutumwa aho njyewe nari wowe wahaba wahambera ukabwira abantu ko twaremwe mu mugambi w'Imana ndabashimiye cyane namwe shiro mwadutumiye Imana ibahe umugisha mwakoze cyane gukorana nawe ni byiza wabwo umugisha n'Imana hanyuma turashimira umukameramani uri hari uyu mugabo w'Imana Krista kuhezagire agumugisha mwinshi vraiment nabo bawitanze cyane hanyuma ndagira mbabwire ko umwami Imana nta hana atagukura nta nata kugeza hahandi hasi cyane Imana ishobora kwagukurika kugeza hejuru cyane hahandi utazwi Imana yakumenyekanisha apana mu byo wowe ukeneye ahubwo mu byo societe yes mu byo Imana ibone ikwiye yabigukorera. Rero turishimye cyane kwa mwadutumiye twaje kubabwira ngo twaremwe mu mugambi w'Imana. Ntiwihebe, ntiwiganyire, ntiwumva ufite ibibazo bikomeye. Nago naje kubwiriza ariko hari umuntu umwe gusa njya nkunda witwa Yobu. Bibiliya igitubwira ngo yaciye mu bigeragezo bidasanzwe. Ariko nyuma y'ibyo byose, nyuma yo kubicamo byarangiye ngo Imana imukubiye inshuro nyinshi abasha kubicamo. Rero natwe situation waba urimo yose izere ku Imana yaguhindurira ubuzima. Imana iduhane umugisha murakoze. Negji nawe niki wabwira abantu badukurikiye abakunzi bawe abakunzi ba Yves abakristo muri rusange ni ihe message abageneye kuri uyu munsi? Nababwira ngo Imana igira inzira nyinshi inyuramo. Imana ishobora kunyura mu muntu ikaba yazi kakwiyereka ikagukorera igitangaza gikomeye. Rero ikintu mugomba kumenya nk'abakristo cyangwa se nk'umuntu uwo ari we wese uri hano hanze yamenye ko Imana yaturemye iri hanze angahe iradukunda ushobora kuba ubayeho ubabaye ariko wumva wihebye uvuga ute se biragenda gute wumva utekereza kwa wakiyahura wumva utekereza ibikorwa bibi cyane ariko Imana ikaguha igisubizo mu buryo butunguranye bimwe nawe utatekerezaga umuntu utatekerezaga akaba yaza akaba yagukorera ikintu atari ubwe uvuze uti ngenda byikoreye ari Imana gika mukangurika mbwira uti genda ujye kureba runaka umugereho nta kwiheba rero wikiheba angaha Imana iratuzi Imana yaturemye iradukunda Imana iha n'inyoni zo mu kirere byo kurya ntago twebwe nk'abantu yaremye mu isura yayo twabasha kugira ngo Imana iturekure itureke ntago turi bicibwa rero Imana iradukunda wumve ngo ntiwiheba huri waba uri mu buzima bugoye menya ngo hari umuremyi urangaha hejuru y'ibyo byose wenda uhita unadusoreza uri kuturagiza Imana usenga ndabashimiye mwese mwabanye natwe mwadukurikiye n'ukuri Imana yo mu ijuru ibahe umugisha mpora mbabwira ngo ndabakunda n'ubu ndacyabakunda kandi nzahora mbakunda ibihe byose nkwibutsa ko wakora subscribe ukibuka like share ndetse na comment ikiganiro ukagisakaza ahantu henshi hatandukanye kugira ngo n'izi message batanze zigere ku bantu benshi batandukanye ndabakunda cyane reka Negji asoza dusengera Imana yo mu ijuru ibahe umugisha nyagasani Imana twe nk'abana waremye mu isura yawe mu ishusho yawe dupfukamyanga imbere yawe tugusenga tuvuga tuti nyagasani Imana dufashe utworohereze ibyo twifuza tubigereho kandi isi yacu ikomeze igira amahoro nyagasani Imana afashe imfubyi n'abapfakazi ubashe kubaremera umutima nyagasani Imana abashonje ubahe cyo kurya nyagasani Imana babandi bumva yuko sosiyete yabajugunya ari kurya bareke gutekereza batyo bumve ko nabo baza bakaba bahabwa agaciro nk'abantu kuko nta kinanirana iyo binyuze mu izina ryawe nyagasani Imana rero ngahangange ngusabye mvugani nshikamye mvugani nyagasani Imana ubashe kuduha amahoro isi yacu ikomeze itekane amen.